ndakuramukije wowe dukurikiye kuri cano ya gpu tv gusabiye amahoro n'imigisha biva ku ku'umwana bibe kuri wowe n'umuryango wawe guhaye kaze uyu munsi wa none kugira ngo uje kubana natwe mu kiganiro twagutegurire uyu munsi nk'uko bisanzwe tubategurira umunsi ku wundi ibiganiro bitandukanye uyu munsi imbere ya kamera murabona mutumirwa umusore w'umujene benshi mutaze ariko wenda ahari amahirwe yose ni uko ari buje kutwibwira hanyuma tukaza gukomeza n'ikiganiro cyacu utarakora sabusikurayibe komenti sheya layike kora sabusikurayibe purize gusharinga ukomentinge hanyuma by'umwihariko dutinda kuri komenti dukeneye ama ideazi yanyu dukeneye ibitekerezo byanyu ibyo munenga n'ibyo mushima n'ibyo mushaka by'umwihariko kubitubwira kuko bidufasha kumenya ibyo mushaka nuko tubategurira iby'ubutaha rero mbere yuko tuje gutangira reka dusaba umuvandimwe asenga isengesho turagushimiye mwami kirisito Yesu tugushimiye izina ryawe tugushimira urukundo rwawe tugushimiye kugira neza kandi ushoboye byose mbere ya byose tubanjije kugushimira abo urukundo badukunze ubwo wemeraga kuganduka nk'imana ukambara kamera ku mugara w'imbata iryo ni ishimwe ridasanzwe tutazigira twibagirwa ku manywa na nijoro rero twongeye kukwereka iki kiganiro cy'ubutumwa bwiza ugiye kuduhesha kuganira ndagusaba kugira ngo buri mutima wose na buri gutwi kose kuzabasha kucyakira kuzabashe kugirirwa umumaro ndetse no kunguka muri byose kugira ngo ubwami bwawe buhabwe icyubahiro urakoze kutwumvishije kandi ubikoze ni mu izina ry'umwami wa christo christ amen urakoze cyane muvandimwe imwe neza cyane rero uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo ubashe kwibwira abagiye kudukurikirana muri kiganiro cy'uyu munsi batubwira amazina yawe buri mukora wenda aho utuye n'aho usengera tujye gukomeza imana ishimwe cyane amazina yanjye nitwa byinshi alex ndi umwana w'imana ariko wahoze ari umunyabyaha nteranira mu itorero ryitwa wadi evangiriko awuturici ribarizwa muri gidorayi ariko iyo ndi mu rwanda nteranira mu itorero ryitwa rwanda kirisiyani rivayivo caci ndabaramukije mu izina ry'umwami wa christo christian urakoze cyane umuvandi umwe byinshi biguze neza kwibwira bakurikirana na cyane ya jipu uyu munsi wa none tubwiye ko ubarizwaga i durayi sengera mu itorero rya wadi awuturici evangiriko caci mu buzima busanzwe wabukorike mu buzima busanzwe ndi nd'umunyeshuri barizwa ruyiro niho niga niga ku ishuri ryitwa nayirobi batiste bayiba koleji ubusanzwe umurimo wanjye mu buzima busanzwe umunyeshuri urakoze cyane ni byiza cyane byumvikane ko wiga teologi mu batumvise ururimi rw'icyongereza ni bayibusikuru wigiraho ni byiza cyane uyu munsi wari none abadukurikiye kuri jipiyotivi umuvandimwe wababwiye amazina ye nk'uko mwabyumvise age kutusangiza ubuhamya bwe atubwire ubuzima yahozemo ataramenya kirisito atubwire ubuzima arimo nyuma y'aho amenyeye kirisito ndagusaba kugira ngo ubashe gutega amatwi no kumva ko hari aho imana yakura umuntu n'aho yamugeza byenda aho ari wowe wabaye mu buzima nk'ubwiwe cyangwa se uburimo gukomeza kandi nkubwira ko bishoboka rero muva ni ngo uhaye umwanya kugira ngo tuganirire nibyo agaciro gakomeye kumurika umwijima n'ahoze ndimu kubera yuko hari ikintu mu mibereho yanjye yo muri kirisito aho umaze gukizwa ntazigira nceceka kuzageza ku mwuka wanjye wa nyuma ni ubunyabyaha bwanjye ni ububi bwanjye kubera ko kiri muri bimwe bintera imbaraga zo gukomeza gukunda kirisito mu mibereho yanjye ya buri munsi niyo mpamvu rero umuvandimwe uba ugiye kuwungurikirana ntabwo ubundi byari ngombwa kukubwira ububi bwanjye kubera ko mu busanzwe mu matwi y'abantu ni ibintu biteye isoni ni ibintu biteye isoni kuba nshobora kuba namurika ubuzima bwanjye bw'ibanga bw'ahashize bw'umwijima nari ntuyemo ni ibintu biteye isoni mu matwi y'abantu batarizera ubutumwa bwiza ariko ikintu cya mbere kigiye kuntera amanga kugira ngo mpamye umwijima nari ntuyemo ahari iyo kirisita ataza ku nsangamuvandimwe ntagomba ngiye kugira imbaraga zo kukubwira ubu bubi w'ibyange rero ndakwingingira cyane kugira ngo ufungure amatwi yawe cyane kugira ngo ubashe wumve urukundo rwa kirisito uburyo rutabarizwa mu rurimi cyangwa se mu magambo cyangwa se mu muryango ahubwo urukundo rwe urwo yagaragarije ku musaraba byange bikunde iyo warwakiriye n'isi n'itegeko kubimenya bimenyo rero muvandimwe ubundi isi ituwe n'abantu ibihumbi birindwi mu bihumbi birindwi harimo abandi ibihumbi bitatu magana atanu bamaze kwakira yesu kirisito miliyari zirindwi yego muri miliyari zirindwi abantu miliyari eshatu na magana abiri nibo bamaze kwakira yesu kirisito ni ukuvuga ngo abandi bose ntibarabasha kwakira yesu kirisito hanyuma hakaba n'abandi bumvije izina rya yesu ariko baribwirizwa nabi baribwirizwa mu buryo bw'ubuzima budahuye no kuri ku ijambo ry'imana rero ndashimira imana cyane ko muri abo bantu miliyo miliyari zirindwi nange ndi mpunakirijwe ubundi navutse ndi umunyabyaha ariko ntabizi nakuranye ubwandu bw'icyaha ubwo bwandu bw'icyaha bwambutse mu muterere mvande nkuko kamere zakoreraga muri ngewe umwana zagiye zigaragara maze gukura kuva ku mwaka wanjye wa zeru kugera ku myaka cumi n'icyenda n'amezi atandatu ni minsi makumyabiri n'icyenda nari indi mu buzima bw'umwijima kandi buteye agahinda naravutse nk'uko abandi bavuka byanditswe byera niko bivuga iby'umubiri rwose uko bivuka niko nanjye navutse ndakura ariko nngura ntazi uwo ndiwe nkura nazi nicyo navukiye nkura nazi nicyo mbereyeho ubwo buzima bwose nkomeza kububamo aho kamere y'icyaha yatangiye kugaragarira muri ngewe ni ku myaka cumi n'ibiri ku myaka cumi n'ibiri ngewe n'ahuye n'umugabo nyiri umwana muto cyane aransambanye ankorera viyori sinzi mu gifaransa ndi kuba icyo gikomere ndagikurana ku myaka cumi n'ibiri icyo gikomere ndagikurana kugeza aho nuwo nagisangizaga wese aho kugira ngo anyomore ahubwo yarushagaho kunyongera icyo gikomere kubera ko mu buzima bw'umuntu muri we afite ibintu byinshi bituye muri we adashobora kuba yabwira abandi ariko byamukomerekeje mu buzima birashoboka ko nawe uri kungurikirana ushobora kuba ufite byinshi bishobora kuba bikuboshye mu buzima bwawe udashobora kuba wakingura ngo ubwire abandi ariko ndahamya n'ashidikanya ko christian yageze mu buzima bwawe agufungura umutima akagukiza iyo mvune nange iyo mvune ndareyekuranye muvandimwe rero amaze kunyanduza icyo cyaha ubundi kera nta nubwo twari tuzi ko ari ubutinganyi bitewe n'ubwana nange maze kumwigiraho bitewe n'uburyo umutima wanjye n'ubundi wari uhoze mu byaha ku myaka cumi n'itatu nibwo nanjye natangiye kujya nsambana n'akandi kana gatoya twari duturanye ubwo nabikuye kuri wa muvandimwe wankoreye ubwo bubi bungana gutyo igitangaje ni muvandimwe ni uko nageze mu myaka cumi n'ine ibyo by'ubutinganyi ntibyakomeza kunkurikirana ahubwo bihindura pozisheni byahinduwe pozisiyoni gute rero njyeweho nari ndi muri pozisiyoni y'ubwana ariko mu byaha by’ubutinganyi n'uwo mwana biturutse kuri wa wundi wamfashe ku ngufu nageze ku myaka cumi n'irindwi bihindura pozisiyoni ntangire kujya nsambana n'igitsina gore nageze ku myaka cumi n'irindwi ikintu cya mbere irari rya mbere ryatangiye kugaragara muri ngewe ni uko unywa itabi ndibuka yuko nabinyweye umunsi umwe nankweye itabi barwita urumogi mu rurimi rw'abanywarumogi ahari ushobora kuba uri kunkurikirana twabyitaga sangirene byari itandukaniro rya sangirene n'ikivunga rero urumogi na narunyweye imyaka ibiri n'igice na narunyweye imyaka ibiri n'igice uwo munsi nibwo nanyweye ibiyobyabwenge byinshi kuva navuka na nyweye urumogi nkwisigara nkwa ninzoga kuva uwo munsi nabimazemo imyaka ibiri nigice iyo kamere y'ibiyobyabwenge ntago yabaye igihagaze kuri uwo munsi ahubwo narakomeje muvande rwe si ibyo gusa kandi kamere iyo ukomeje gukurira muri njye cyane ntangira kujya nsambana kugeza aho nageze ku kigero cyo gusambana n'abakobwa nduta nsambana n'abakobwa tungana nsambana n'abakobwa nduta mbega ububi iyo ngarutse muri ubwo buzima bw'umwijima nabayemo bintu kwibuka urukundo rwa Yesu christ bintu kwibuka urukundo rwa Yesu christ ndetse nta nubwo byari bingwiriye ko mpindi umwana w'imana ntabwo byari binkwiriye rwose ariko urukundo rw'imana yarabikoze si ibyo gusa kandi ubusambanyi bw'indengakamere nabubayemo igihe kinini muvandimwe niyo mpamvu mpagaze ahangaha ngo usangiza ubuzima bw'umwijima nabayemo ndajya njya mu kabari nkakararamo bugacya sinari inzi yondi sinari nzi iyo mva ndetse nta n'ubwo nari nzi narinzi n'iyongera kubere yuko umutima wanjye wari uhumye wari uri mu mwijima rero ubwo busambanyi nabutinzemo igihe kinini cyane kugeza aho nageze ku kigero cyo kuba ntamara ibyumweru bibiri ntasambanye byari bimaze kumbaho adikitedi byari bimaze kumpindura imbata nahoze mu mashyari nk'abandi bose nahoze mu busambanyi nk'abandi bose yemwe mwe muvandimwe ni ibintu biteye isoni ndetse binateye agahinda k'uwaba ari kunyumva si urumogi gusa kandi hari n'ibindi binini twajyaga tunywa byitwa kapusiline ni akanini gato cyane ku babinywa barabizi ni akanini gato cyane urira muri shikarete gafite vorute ingana n'iy'urumogi ubwo buzima bwose ikintu cya mbere cyaburangaga ni uko nta mahoro nagiraga nta mahoro nari mfite ndibuka umunsi umwe twigeze kuba turi mu kabari nijoro tukararamo bigeze nko mu masaha kumi dutashye duhura n'imodoka ya buralirwa yakoze impanuka uburyo inyota itagishyira twari tuzivuyemo ariko buri umwe wese yifatiye kazi ye ye tumaze kugera kuri iyo modoka yakoze impanuka kamere ntago igihaga kamere ntago igituza ni uko iteye ni uko imeze inkuru nziza rero ni iyihe muvandimwe inkuru nziza nuko hari umugabo umwe wenyine wahoze ari imana rurema yuzuye icyubahiro yuzuye ubwiza yuzuye ubudahangarwa uboneye yesu kirisito umukiza wacu yabonye ko kuba imana atari ibintu byo kugunderwa mu migano ibice umunani umurongo wa mirongo itatu biba bivuga ngo yabanaga nayo ari umwizerwa ngo gusa iki neza neza cyari mu mutima we cyane ngo byari ukubana n'abantu kubana n'abantu gukunda kubana n'abantu kwa Yesu yosikurisito tubibona mu wa filipe kabiri gatandatu ngo uwo nguwo yabonye ko kuba imana atari ibintu byo kugundirwa ngo yemera kwisiga ubusa ngo yambara akamera k’umugaragu w’imbata aguha araganduka uwo mugabo rero niwe wemeye guhinduka icyaha reka nkwibutse yuko yesu kirisita atigeze ahinduka ibyaha yahindutse icyaha uko ni ukuri ijambo ry'imana ni mu gitabo cya kabiri cya ibice bitanu mirongo makumyabiri na rimwe kuko utigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'imana maze kumva ubutumwa bwiza mirongo itatu z'ukwa gatandatu bibiri na cumi n'icyenda naratsinzwe muri ngewe ubunyabyaha bwange ububi bwange gucirwaho iteka kwangye muvanda imwe ntago byari binkwiriye kuba umwana w'imana ariko icyaneye kuzangaha ni ukugira ngo nkugaragarize ubuhamya bwa yesu kirisito bwaje mu buhamya bwa arikisi w'umunyabyaha icyatumye ubuhamya bwanjye bw'umwijima bukomera ni uko hari umucyo wabujemo buhinduka bushya mu izina Yesu rero muvandimwe ndashimira imana yanyije ndashimira imana yanyije muri kirisito y'esu kuko yabikoze kubura urukundo rwayo yesu yambaye intege nke kugira ngo muri we mpinduke umunyembaraga yesu yahindutse icyaha kugira ngo muri we mpinduke gukiranduka ku imana reka nkubwireho akantu gatoya muvandimwe nyanehekereza guca bugufi ku imana uburyo imana yagandutse ikambara umubiri ikabaho mu buzima bwemeye gusonza kandi ifite ubushobozi bwo kugaburira abantu ibihumbi bitanu ikaba yakemera ari musozi isenga kandi ifite ubushobozi bwo gusubiza amasengesho ikaba yakemera gukubitwa kandi ifite ubushobozi bwo gukubita ikaba yakemera kubabazwa kandi ifite ubushobozi bwo kubabaza ikaba yakwemera kugaburirwa kandi ifite ubushobozi bwo kugaburira iyo ni imana ibyo byose yabikoze ku bwanjye nawe kugira ngo ibirangirize ku musaraba mu bunyabyaha bwacu muvanda imwe ubuhamya bwanjye bw'umwijima ni uko buhagaze ni uko buteye nari umusambanyi nari umujura nari mfite isura mbi mu muryango nari mfite izina ribi mu muryango nari mfite izina ribi mu nshuti kubera ko nta kuntu naba ndi mu mwijima ngo izina rya ribe ryiza birashoboka ko nawe ufite izina ribi ku bwa kamere zawe zikuzuyemo ariko ndimo ndakubwira irindi zina ritangaza imana yaduhaye mu isi rifite ubushobozi bwo kuba ryakuvana mu bubata wicayemo nk'uko ibyanditswe bibihamya mu byakozwe ni n'umwaka cumi n'abiri ntarinde zina twahawe iminsi y'ijoro abantu bose abanyabyaha bose dukwiriye gukirizwamo n'izina rya yesu kirisito yemeye kuza afite izina ryiza kugira ngo ahinduke izina ribi twebwe dusigire izina ryiza muri rubanda hose nari mfite izina ribi ariko ubuhamya bwa yesu n’urukundo urukundo rw'ibimaze kuza muri ngewe nibwo kirisito yamhinduye icyaremwe gishya wambaza ngo ese alex wahindutse icyarimwe bwishya gute muvanda imwe nta mbaraga nta ntabushake nakoresheje nagandutse ijambo ry'imana gusa kuko biravuga mu wefesi ibice bibiri umurongo wa munani mwakijijwe n'ubuntu k'ubwo kwizera ntibyavuye kuri n’impano y’Imana rero iyo mpano mpanoyimana niyo ndikura yaje mu bunyabyaha bwange impa guhindukira na n'uyu munsi iracyampaye guhinduka ndagira ngo ndenzeho akantu gatoya muvandimwe muri ubu buhamya bwange buhuye n'ubuhamya bwa yesu christ mwiringewe nuko dufite abakirisito benshi bahindukiye bamaze kumva ubutumwa bwiza barakizwa ariko bakwepa urugendo rwo guhinduka abo nibo bandi bazana inyigisho zidahuye n’ukuri kuri k'ubutumwa bwiza zishobora kuba zavana bamwe mu byizerwa icyo kibazo ndagira ngo nkubwire yuko kitaje none izo nyigisho ndagira ngo nkubwire yuko zitaje none no murefeso icyo kibazo cyari gihari umwe timoteyo mu rwambere rwa timoteyo rimwe cumi n'icyenda tubona abagabo babiri nabo polo yise ngo bahindutse inkuge zimenetse kubera yuko bari bamaze kubika kwizera kwa bamwe mu itorero ryo muri Efeso. murefeso avuga ngo muri abo ni umugabo witwa humenayo undi nawe akitwa fileto uburyo bari batangiye kubwiriza ubutumwa butari bwiza bakubika kwizera kwa bamwe bigatuma bazana kwirema ibice mu itorero bigatuma bazana izindi nyigisho zidahuye n'uko ubutumwa bwiza ndetse no kutemera kuyoborwa n'umwuka w'imana reka nkubwire yuko niba yesu wakiriye muvandimwe adashobora kuguhereza imbaraga zo gutsinda kamere uwo yesu ndamukemanga ese ni gute tuvuga yuko yesu kirisite ari muri twe iyo tugiye gukora ibyaha tumushyira he iyo tugiye kwemerera kamere kutugira imbata ese tumushyira hehe ese yesu kirisite tuzamugumisha mu rurimi ese yesu kirisite tuzamugumisha mu magambo ese yesu kirisite tuzamugumisha ku gatuti ese yesu kirisite tuzamugumisha mu butumwa bwiza ariko butarimo guhinduka ubutumwa bwiza ni gute izina rya yesu kirisite rikwiriye kugira imbaraga mu mitima ya none reka nkubwire yuko igishoro cy'imana muvandimwe imwe ni amaraso ya yesu kirisito ariko inyungu y'imana ni umutima w'umunyabyaha ntago ubwami bw'imana bwunguka kuko wabonye umugore ntago ubwami bw'imana bwunguka kuko wabonye viza ntago ubwami bw'imana bwunguka kuko wagize ibihe byiza ndetse ukaba wagira n'ubutunzi bwinshi umutima wawe niwo imana ishaka muvandimwe ndimo ndagaragaza ububi bibwanjye kuko ndi umuntu wavukiye mu idini navukiye mu idini ibyo byaha byose nabikoraga andi mu idini nabikoraga ndi mu idini nari nzi imigenzo yose y'idini uko ihagaze imbyino zose ziba mu idini ndazizi amajwi yose nageragezaga kuyaririmba ariko ibyo ngibyo ntabwo byigeze byamvana mu bubata bw'ibyaha kubera yuko ntabwo turamenya gutandukanya impano y'imana n'impano za kamere impano za karemano ntabwo zihuye n’impano y'imana mu wambaye ibice bitandatu umurongo wa makumyabiri na gatatu bibere avuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ni urupfu ariko impano y'imana n’ubugingo ubugingo buhoro muri Yesu kirisitara ariko impano za kamere ni nyinshi kandi zitandukanye ariko ikintu gitangaje satani arimo aragerageza kwirukana mu itorero impano y'imana yarangiza akagerageza kuzana impano za karemano mu itorero aho dusigaye tubona umuntu ku mpano za karemano tukagira ngo arakijijwe ubwo buhamya ndimo nk'ubwira nanjye ndabuzi na koma ngigoma kubera ko navukiye mu idini navukiye muri sande sikuru naririmbaga nk'abandi naturaga nk'abandi nakoraga nk'abandi ariko umwijima wari uri muri ngewe wari utandukanye nuko isi mbona maze igihe gikwiriye gisohoye kuko imana ari umutunzi w'imbabazi yemeye gutuma umwana wayo wowe niwe wenyine ufite ubushobozi bwo kuba wabohora umutima wawe muvandimwe ndimo ntabwo ubuhamya hari ikibazo nakwibaza ndimo mbona muri iyi minsi ese kuki abantu bavuga izina rya yesu tumaze kuba benshi ni iki gituma ibyaha bidashira abaririmba izina rya yesu ku mayutub bamaze kuba benshi abavuga izina rya yesu ku mayutub bamaze kuba benshi ariko iki ntangaza uko izina rya yesu uko rikomeza kuvugwa mu rurimi rw'abantu ni nako rikomeza kurushaho ni nako ibyaha bikomeza kurushaho kugwira none ndakubaza muvande imwe kuva aho navukiye kugera uyu munsi maze gukizwa nahindutse icyaremwe gihe numvishije abantu benshi bavuga ko bakijijwe ariko si ndabona uruganda rw'inzoga ruhomba none se zimwebwa n'abandi si ndumva kuva navuka mu matwi yanjye uruganda rwa piridansi ruvuga ko rwahombye none zikoreshwa na bande nicyo kibazo mbaza biragaragara yuko tumeze nk'itorero ridatandukanye n’abafarisayo bo mu gihe cya kera kubera yuko ubuhanuze isaha ya makumyabiri n'icyenda cumi na gatatu yaravuze ngo ubwoko bunjimije iminwa ariko imitima meya biba kure Bansengera ubusa kuko n'inyigisho bigisha ni amategeko y'abantu yesaga ariko muri mata cumi na gatanu gatandatu abisubiramo aravuga ngo arya aryamwe Yesaya yahanuye ibyanyu neza munshi y'imishimi inwa ariko imitima yanyimba kure munsengero ubusa kubera ko n'inyigisho mwiga ni amategeko y'abantu si ubutumwa bwiza bubasha kubatura umuntu mu byaha si ubutumwa bwiza bubasha kumenyesha urukundo rw'imana yasutse muri yesu kirisito muvandimwe rero uri mu mucyo akora iby'umucyo nuri mu mwijima akora iby'umwijima ndagira ngo rero muvandimwe nkubwire yuko nubwo ntanze ubu buhamya ubundi nkiri umunyabyaha nubwo byari bingwiriye kubivuga ndetse n'ubu buhamya bwanjye ndamutse mbikubwiye cyangwa se nkaba ntabugusangiza budaherekezanyije n'ubuhamya bwa Yesu jesucristo ku musaraba ntacyo bwakumarira ariko impamvu mbukubwiye ni uko christ ariwe ubushoreye ni uko ari we ubifitemo uruhare kugira ngo amhindure icyarimwe gishya nsoje nkubwira ngo alex nari mubi ariko kugeza uyu munsi nahindutse icyaremwe gishya kubikoko kwizera Yesu jesucristo ubugingo bwanjye bwahishanwe na kirisito mu mwana uyu munsi urugendo ndimo muvandimwe nubwo nakijijwe nka umwami wacu wese kirisito akampa gukiranuka kwe nanjye nkamuha ubu ubyaha byanjye ntabwo byampaye rezilita yo kuvuga yuko nsinze kamera irimurindewe niyo mpamvu nshaka gusoreza kuri iri jambo muvandimwe ntago ubuzima bwacu bwo muri kirisito butandukanye n'ubuzima bwira amasesi ni isukote uko ni kabisi bari bameze mu kuva cumi na kabiri bibiratubwire ngo imana yabavanye abavanye muri ejojyiputa ibageza mu butayu ariko hanyuma y'ubutayu yari yarabateguriye kanani ndagira ngo nkubwire yuko muri ejojyiputa bisi iraheri batabavanyweyo n'imirimo yabo ni amaraso ya kirisito nk'ikimenyetso kizima amwe imana yavuze ati noneho mose yashyire ku nkomane zo z'imiryango yabo umurimbu uzi naza kurimbura ntacyo rwose baribuze kuba kuko imana iraza kubabonera muri ayo maraso ni ukuvuga ngo abisireheri bavanwe muri ejo giputa n'amaraso ariko bageze mu butayu niho imana y’abageragereje yirebwe ngo noneho ngiye kubacuramo kamere zanyu zose ngiye kubahindura ku ngeso ariko abenshi imana niyo bashimye banimbukiye mu butayu nubwo nakijijwe ariko ndagira ngo utangarize ku uyu munsi ndi mu rugendo rwo kwezwa no guhinduka ku ngeso nkuko byanditswe mu gitabo cya mbere cy'abatesalonike ibice bino umurongo wa karindwi imana niyo duhamagariye kwanduzwa ahubwo iyo duhamagariye kwezwa ikizanyeza ni ijambo ry'imana rizima uyu munsi rero dufite abakirisito benshi barata ubuntu bwa kirisito ariko bakwebye urugendo rwo guhinduka ku ngeso ariko ndagira ngo nkubwire yuko ubuzima bwa kirisito bufite imbaraga nguwo ari gusiba umunyabyaha nguwo ari gusiba icyaremwe gishya umwana aguhumugisha turashima imana yakoze ibikomeye nk'ibyo umwana w'umutatu atabasha kwikorera we ubwiwe imana yabwica ubuhiro turanezerewe cyane wenda tugana ku musozo ntifuje kukubaza utubazo nka tubiri cyangwa se turenzeho ni amahoro nyemerera utubwire porosesi yo guhinduka kwawe wavuze ko ijambo ry'imana ryakugezemo uraryemerera wemera ijambo ry'imana kuguhindura ariko by'ukuri wenda hari ukuntu ushobora kuvuga ati si nkubwira uko uvuga ariko cyane n'inkacu nshaka tubwire tubwireti bararirimbye wumva yasaguukozeho barabwirije wumva cyangwa se umuntu tubarakugendereye cyangwa se wari mu masengesho cyangwa se ijwi uri wenyine kuko imana ihamagara mu buryo bwinshi kandi butandukanye byagenze gute kugira ngo uhinduke byagutwaye igihe kingana gute kugira ngo wumve ko neza utakiri wa wundi wa kera watusangiza aho urakoze muvandimwe vandimwe ahakubwa ikibazo umbajije nkuko nabikubwiye ntago byigeze biva mu mbaraga zanjye cyangwa se muri kamere zanjye kugira ngo mbe nabasha guhinduka ku ngeso cyangwa se mbe nakizwa, kuko nta mirimo nabashije gukura kugira ngo mbe nabashe gukizwa gusa ikintu gikomeye nabashije kubaha ni ijambo ry'imana umuntu wese ubwiriza ijambo ry'imana mu isi yose dukwiriye kumwubaha nk'uko nabwo imvutse n'umva ubutumwa bwiza nigishwa ariko ijambo ry'imana ni imbuto itabora ni imbuto itabora muvandimwe ku buryo imibereho yose mbayeho nyiri umunyabyaha nabashaga kumva ijambo ry'imana ariko kuko imana ariyo ikuza imbuto y'ijambo ry'imana mu munyabyaha iyo mbuto yari itarakura hari abantu benshi bumvishije ubutumwa bwiza ariko batarabasha gukizwa kubera yuko imana niyo ifite ubushobozi nsoreje ku ijambo rimwe mu gitabo cya mbere cy'abakora ibice bitatu biravuga ngo paul niwe wateye hanyuma nani apolo aruhira imana ari kirakuza hanyuma igikomeye muri icyo ngicyo rero njyewe mirongo itatu z'ukwa gatandatu nibwo yambutseho ijambo ry'imana nagiye mbwirizwa ku kose yakuze uwo munsi ariko imaze gukura ndakizwa imaze gukizwa rero Nakiriye ijambo ry'imana ntangira kubana n'ibyanditswe byera kuva tariki cumi na zirindwi z'ukwa cumi bibiri na cumi n'icyenda nibwo natangiye kujya mu byanditswe byera bimesha guhinduka ngubwo ubwo rugendo imana yamfashijemo kuba nabasha guhinduka imana iduhana umugisha. amen urakoze cyane inshuti muvandimwe imwe ya alex dukomeje gushima imana yagukuye kure ikaba ikugejeje ahangaha avande imwe mu dukurikira iyi ni parite ya mbere turaje tubakorere patitu turibuze kuganira byinshi ku rubyiruko ndetse n'ibindi byinshi imana iri buduhereze mwageze neza kudukurikira twongeye kandi kubasabira amahoro nk'uko twatangiye tubivuga amahoro aganze imana iganze mu bugingo bwanyu ni akagaruka